reka ngo ikaze udukurikira ibihe byose no kuri Shami TV. Mwiriwe mute, mumeze muta, muherereye, twizere ko muri amahoro kandi mumerewe neza. Shuti bakunzi bacu, tudatinze reka twinjire muri iyi nkuru. Igihugu cy'Ububiligi cyakomeje kugenda cyitwara mu buryo butangaje, cyakomeje kugenda kidafite ahantu gihagaze mu byukuri, ukabona ntabwo gishaka kugaragaza niba koko gishyigikiye u Rwanda cyangwa gishyigikiye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byagaragaye kenshi aho wasangaga abayobozi b'Ububiligi usanga mu mbwirwaruhame zabo ubona babwira u Rwanda ngo rukure ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko izo ngabo ntibagaragaze mu byukuri ibimenyetso bigaragaza ko zihari. U Rwanda rukavuga rutari ko nta ngabo dufite muri Kongo kuva na kera muri isi, ariko byamye bivugwa. Ariko Ububiligi bugakomeza guhagarara buvuga ngo turashaka ko mukura ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Murabizi perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwana Felix Tshisekedi aherutse gukora uruzinduko mu Bubiligi, aho yahuye na minisitiri w'intebe w'icyo gihugu Alexandre Decron. Barahuye baraganira, ariko noneho icyo gihe cyakose cyari cyamujyanye ntabwo yabashije kukigeraho. Ngira ngo niyo mpamvu ndi kubabwira nti ntago Ububiligi mbega ubona ko bufite indimi ebyiri kandi zikomeye cyane. Urabona nyakubahwa Tshisekedi yagiye muri aho mu Bubiligi Buruseli ahura na minisitiri w'intebe, hanyuma aza no guhura n'umwami Philippe. Hanyuma mu kiganiro bagiranye n'abanyamakuru baramubaje bati nyakubahwa Tshisekedi ni iki gikuzanye mu Bubiligi atinje gusabira u Rwanda ibihano? Ngira ngo nimba mwarumvise interview nabashyiriyeho, yaravugaga cyane je veux les sanctions donc ndashaka ibihano, nicyo kinzanye ndashakira u Rwanda ibihano. Icyo gihe byavuzwe cyane, dore ko abantu bavuze bati Tshisekedi se kuko agiye gusabira u Rwanda ibihano biraza kugenda gute? Icyakoza Ububiligi mu ako kanya buhita bwira buti oya butoya ntago byashoboka, ntago twahana u Rwanda ngo tuvuge ngo turabashyiraho ibihano n'ibiki. Mbega ubona ko Ububiligi hari uburyo byitwayemo muri ubwo buryo butangaje. Rero nyuma yaho bwaje kugenda bugaragaza indimi ebyiri, kuko uyu munsi wa none baravuga bati u Rwanda ntago rukwiriye ibihano, nta nubwo dufite ibimenyetso twashingiraho dutanga ibihano n'ibiki n'ibiki. Ariko noneho bakwandika itangazo ukabona bashyizemo yuko u Rwanda rukwiriye gukura ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Se bimeze bite aba bantu ko bavuga ibi mu kanya bakavuga ibi? Ubundi ubwo bitandukaniye hehe? Ni bantu ni bangahe baravuga? Donc ukabona yuko harimo indimi ebyiri kandi zikomeye. Uyu munsi wa none rero ibintu byaje guhinduka, noneho Repubulika y'Ububiligi iza ku seburanyise ntaga ari Repubulika. Ububiligi bwaje gufata opposition uyu munsi, maze ambasaderi w'iki gihugu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo witwa Rosanne Debiri Daring, mu mwihanganire nyine akisa ya Afrika nuko nguko ari gihe tuvuga ibintu wenda uko izina ridasomwa, ariko yitwa Rosanne Debiri Daring. Uyu nguyu rero mu by'ukuri yatangaje ikintu gikomeye cyane, ndetse avuga yuko mu buryo budasubirwaho igihugu cye kigiye kwinjira mu bibazo by'umutekano muke ukomeje kurangwa mu burasirazuba bwa Kongo. Uburyo bagiye kubyinjiramo nibyo ngira ngo tube tubiganiraho. Ese bagiye kuzana imbunda, bagiye kuzana abasirikare? Ese ubu ngubu twitege yuko batayo y'abazungu b'abasirikare tugiye kuyibona muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigenze bite? Yabitangaje rero ejo ku itariki 16 Mata 2024 ubwo yagiranaga ikiganiro n'ubuyobozi bw'umujyi w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Yavuze ko rero bitewe n'intambara ikomeje kuba kuyogoza iki gihugu, Ububiligi nk'igihugu gikunda amahoro kigiye kwinjira ubwacyo mu kugarura amahoro binyuze mu kumvikanisha impande zose zishyamiranye. Ese ubu bwumvikane buzagerwaho? Mu magambo ye yageze ati Ububiligi burajwe ishinga no kugarura amahoro muri aka karere gakomeje guteseka. Yavuze kandi ko bari gukorana ibishoboka byose kugira ngo abaturage bakuwe mu byabo n'intambara basubizwa mu buzima busanzwe. Ibi bintu baraza kubigeraho bate? Ese baraza kwicarana na Makenga, Sultani Makenga bamwumvishe, cyangwa Tshisekedi baraza kumwumvisha ibyo yanze kumva? Kuko Tshisekedi bigaragara yuko ariwe wananiranye muri iki kibazo.
ubushize narabibabwiye ubuyobozi bwa M23 baravuga buti twebwe ntabwo dukeneye intambara n'iki ntanubwo ari cyo kintu cyaduhagurukije icyaduhagurukije ni ukurinda umutekano w'abaturage bavuga ikinyarwanda bakomeje guhohoterwa ati tuzabahagararaho kuko aba bantu barashaka kutwica bakaturya murabizi ukuntu babigenza iyo babafasha ukuntu bigenda rero uyu muntu sinzi uko azabigenza kuko Tshisekedi uyu nguyu yanze kugana na M23 aravuga ati jyewe ntacyo navugana nayo kandi rero M23 ikavuga ati ariko twebwe ntitugoye icyo dushaka ni uko aza tukaganira tukagira ibyo twumvikana kuki bavuga yuko tutari abanyekongo ngo turi abanyarwanda ngo ngibiki n'ibiki ubushize Tshisekedi yaravuze ngo M23 yanze kujya muri kantonema donc kwa kundi bafata abasirikare bakagenda bakabashyira ahantu hamwe bakabashyira nyine ahantu hamwe bakahirira intwaro hasi bakaba abaturage nyine basanzwe none navuga ati banze kujyayo ati kubera yuko bazi neza yuko badafite ibyangombwa by'abanyekongo ati bazi neza ko twajya tubaka indangamuntu bakaduha indangamuntu z'abanyarwanda muri make we ntabwo yemera ko bano bantu ari abanyekongo rero ibi ngibi u Rwanda rukavuga ati ariko nubwo mu badutwerera twebwe ntabwo abo ba M23 ntabwo ari abanyarwanda ikibazo bafite bagifitanye namwe kandi n'abaturage bawe nyakubahwa Tshisekedi ukwiriye kuba hari icyumarira gusa uyu muyobozi uyu mwambasaderi w'Ububiligi birumvikana ambasaderi abahagarariye igihugu cye muri icyo gihugu muri yandi magambo abari nka perezida muri icyo gihugu ubwo rero ibintu ari kuvuga nuko babiziranyeho n'Ububiligi bw'ibyo bagiye gukora nyine biri muri agenda yabo rero ayavuze ko Ububiligi buri mu bihugu byanenze ko ngo Rwanda rwohereje abasirikare barwo mu burasirazuba bwa Kongo. Rosane avuga ko ashima ibiganiro by'ubuhuza na Kongo n'u Rwanda Perezida Joao Lourenco umusanzu we yateye mu guhuza ibihugu byombi ariko ngo igisubizo kirambye nuko ibihugu ubwabyo byakwicarana ku meza y'ibiganiro. Mbega uyu mugore aravuga yuko ngo hari icyo agiye gukora hagati y'ibi byombi. Ese ibintu Joao Lourenco yakoze uyu nguyu hari cyaraza kwa miliyoraho Kivu Morning Post ni kinyamakuru cyanyirwa muri Kongo gitangaza ko kugeza Ububiligi burimo gutoza igisirikare cya Kongo mu rwego rwo kwirwanaho mu ntambara ibyo ngibyo nabyo ni yinda fere ese Ububiligi ko buri gutoza igisirikare cya Kongo buri kubutoza ngo bigende bite biri gutoza igisirikare kugira ngo kikomeze guhangana M23 none si uyu mwambasaderi kavuga ko agiye kubikora mu buryo bw'ibiganiro ibi bintu bizahura bite ese azahuye ubwo muraza kujya muri commentaire namwe mugira icyo mumbwira araza guhuza M23 na Tshisekedi cyangwa hari ukundi kuntu ateganya kubikora iki gihugu busanzwe gisanzwe gifitanye umubano wihariye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo berutse kugaragara muri Nyakanga umwaka ushize ubwo Vincent Karega yari yagenwe nka ambasaderi mu Bubiligi ariko akangwa bikaza kuvugwa ko iki gihugu gisa n'icyagamburujwe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ukuvuga ko bishoboka ko Tshisekedi yaba yarabwiye aba bantu bo mu Bubiligi ati nyaboneka uwo muntu mugiye kwakira mu mwitondere bituma rero Ububiligi butakira Vincent Karega ambasaderi w'u Rwanda wari wagenwe kuhagararira u Rwanda muri icyo gihugu ikindi nuko u Rwanda rwose ruvuga ruti natwe nta wundi twiteguye koherezayo turashaka kohereza Karega natwe nimutabyemera ubwo nyine nta kundi muzabyihorere cyane yuko abari win-win situation ni ukuvuga igihugu nta gihugu kiba cyunguka kurusha ikindi reka ariko mbivuga mu buryo buri generali wenda birashoboka ariko mu buryo rusange nuko nyine buri gihugu kiba gifite inyungu zo kuba igihugu gifite ambasaderi mu kindi gihugu hanyuma rero bakunzi bacu ubwo rero dutegereza uko bizagenda tukivuga ibi rero reka nkwibwire ko kugeza uyu munsi wa none Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yamaze kwakira drone nshya z'intambara zo mu bwoko bwa CH4 nyuma yuko muri eshatu yari yaraguze nta nimwe ikiri mu kazi kuko M23 yarazirashe zose irazimara mu mwaka ushize wa 2023 nibwo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yaguze izi drone mu Bushinwa kugira ngo zifashe igisirikare cyazo guhangana n'inyeshyamba zo mutwe M23 bamaze imyaka hafi 2 n'igice bahanganye mu ntambara muri rusange drone 9 nizo nshya yari yasabye Ubushinwa bwayiguri ko bwayigurisha
ariko ibanza kohererezwa eshatu mu gihe yari gitegereje koherezwa izindi eshatu nyuma. African Intelligence ivuga ko ziriya drone zitakiriho kuko donc Congo Kinshasa yari yazitanzeho akayabo ka miliyoni 50 z'amadolari ya Amerika, no kuvuga hafi miliyaridi 60 nenye ushyize mu mafaranga y'u Rwanda. Iki gitangazamakuru kivuga ko ebyiri muri izi ndege zitagira umupilote zarashwe na M23, naho ya gatatu ikora impanuka nayo irashwanyagurika. Ni impanuka byavuzwe ko yabereye mu kibuga cy'indege za Kavumu aho ziriya drone zabaga. Mu kwezi kwa 11 na 23 no mu kwezi kwa mbere uyu mwaka nibwo umutwe wa M23 wemeje ko wahanuye ziriya drone nyuma y'igihe zugabaho ibitero byanaguyemo abasirikare n'abasivile mu duce twagaragaragamo iyo mirwano. Amakuru rero avuga ko drone eshatu nshya arizo Kongo yamaze kwakira, gusa hakaba hagitegerejwe koherezwa donc bohereza izindi, ariko nanone bitegerejwe ko izi drone n'undi yakiriye izohereza mu ntambara. Iki gihugu kandi mu minsi iri imbere kiteganya kuzakira izindi eshatu zikaba zizaba zisigaye, nkuko iki kinyamakuru African Intelligence gikunda kwandika amakuru ajyanye n'igisirikare muri Afurika kibitangaza. Kugeza ubu ngubu M23 navuga ngo iri gukubita agatoki ku kandi. N'ubushize Repubulika Demokarasi ya Kongo yari yaguze indege, ariko izi zose M23 irazirasira zimara. Mu yandi magambo, ubu ngubu iriteguye cyane. Ngira ngo murabyibuka ukuntu M23 yaserebuye bikomeye cyane ubwo yahanuraga za zindi zigeze muri eshatu. N'ubundi rero reka turebe uko bizagenda, ariko n'ubundi byanze bikunze M23 ivuga yuko izaruhuka, ubwo ndi gushingira ku makuru yatanze ubushize. Ubona yuko nyine n'ubundi yiteguye kuzaruhuka ari uko zose izishyize hasi. Inshuti bakunzi bacu mwe mwese mudukurikira hano kuri Shami TV, reka mbabwire yuko gukurikira amakuru yacu n'ibiganiro bitagoye, ahubwo icyo usabwa ni kimwe, nuko ujyanditse ijambo subscribe ugakandaho, wamara gukandaho ukajya ubona amakuru yacu akugeraho ibihe byose. Hanyuma rero nkubwire ko wajya muri commentaire ukagira icyo uvuga, hanyuma n'ibindi byose wifuza ubibona hano kuri Shami TV. Amakuru ya karere, ibyegeranyo, ibivugwa mu karere, amakuru update n'ibindi byose babigezweho ubibona hano kuri Shami TV, bidasabye ko ujya kubishaka ahandi. Nawe wajya muri commentaire ukagira icyo uvuga, n'abandi bakagusubiza bigendanye n'igitekerezo watanze. Hanyuma buri kantu kose ku kandi kaba kari hano kuri Shami TV. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari yavugwa mu Rwanda, Uganda, Tanzania, Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu Burundi n'ahandi hose ni twebwe musangaho aya makuru. Reka rero mugumane natwe, tugaruke mu kanya tuganira n'ibindi.